Kubura uwo ukunda bitera agahinda, ari nayo mpamvu duhora twibuka abacu, abo tutakiri kumwe cyangwa se twabuze. Dutangiranye n'uyu musore arimo avuga ati: "Wongeye kwirirwa, rukundo rwanjye." Mu gihe akivuga ibyo ngibyo, agiye gushyira indabo ku gituro, hari umukobwa waje yatangiye kumwiyereka. Umusore yapfushije chérie we, ajya kumwibuka buri tariki y'amavuko, ari nako haza umukobwa atangira kumwiyereka, aslayinga, yaje mu ishusho y'umukunzi we. Aramubwira ati: "Dani, amakuru? Ndagukumbuye cyane." Uyu nawe aramusubiza ati: "Rukundo rwanjye, wabaye mwiza bikabije." Ati: "Nari nkuzaniye indabyo." Ati: "Ngwino." Ati: "Ngwino unsuhuze, umpobere, ungwemo." Mana nyagasani! Icyo atazi uyu musore Dani ni uko iri ni idayimoni ryigize umukunzi we. Niba ukigera ahangaha aribwo bwa mbere kuri Domu Drama, kora subscribe, ukore na like nubona wayikunze cyane, ubundi unayisharinga inshuti zawe. Aha ni mu irimbi, umukobwa ari kumubwira ati: "Ngwino." Ati: "Ngwino nsuhuze." Kuri uru ruhande umumarayika we rwose yaje mu ishusho ye, uwa nyawe ni uwo nguwo wambaye imyeru. Yakomeje kumutakambira ati: "Dani," ati: "ngwino, ndi hano." Ati: "Wigenda." Ati: "Iyo ni sekibi." Ati: "Yigushuka." Ntabwo yamwumviye, kuko uyu mukobwa yamaze kumutwara uruhande, yamaze kumutwara igice cy'ubwenge. Bantu mujya gushyira indabyo ku bituro, muze mutere agatebe, ubundi mubashe kuba mwasobanukirwa. Uyu yakomeje kuvuga uti: "Mana nyagasani, rukundo rwanjye," ati: "baragutwaye nkureba." Ati: "Warunzaniye indabyo." Roho ye nzima rwose yari imutegereje, ari nayo yamuhamagaraga. Imyuka mibi ibimwibye umugono, iramuhamagara, yaje mu mukobwa. Mbabaza ni: ese kuki imyuka mibi cyane ikunda kuza mu bakobwa, cyane cyane mu bakobwa beza? Dani igini ryakomeje kumutembereza mu irimbi, rimutwara mu manga. Niba wageze ahangaha, ugende wasobanukiwe. Iyi videwo ni ngufi cyane, uraza kuyisoza kandi uraza kuryoherwa. Igini ryakomeze kumutembereza, rimuhamagara ati: "Dani chéri, banguka." Abantu bitwa ba Dani ndabashuhuje rwose. Niba ufite inshuti yawe yitwa Dani, umusharinga ino videwo kugira ngo nawe ayirebe. Umukobwa yakomeje kumuhamagara, amubwira ati: "Rukundo rwanjye," ati: "ngwino nkwereke aho tujya, ngwino nkwereke aho twicara tuganire." Ari nako ryisetsa. Nyagasane, mukurikire, uraza gusobanukirwa akantu ku kandi. Ese birarangira bite? Niba ugeze kuri uyu munota uri mushya, utarakora subscribe, yikore, ubundi dukomeze rwose twaguke mu buryo bumwe bwose tujya hejuru. Ntacyo bitwaye ni ugukanda kuri ako kabuto ka subscribe, wabona ari na sawa rwose ugakora na like, wabona ari byiza cyane ukanayisharinga inshuti zawe. Tugaruka kuri uru ruhande, hari umukozi ukora amasuku mu irimbi kugira ngo habashe gusa neza, abaje gusura ababo babone hasa neza. Ati: "Ubu ngubu," ati, "hasigaye ahantu habiri honyine, ahandi nahashoje." Ati: "Ngiye gukora mite nitahira, njye kureba urubyaro rwanjye, n'ubundi bampemba dukeya, ngomba gukora uko imbaraga zanjye zingana." Yafataga igitiyo akayora imyanda ashyira mu ngorofani. Ese biraherera hehe? Dani we igini riracyari kumutembereza, rimutwara. Ese rimutwaye hehe? Rigiye kumukorera iki? Niyo mpamvu nahisemo filime nk'iyi ngiyi, agasobanuye nk'aka keza, kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa. Wa wundi nawe, wa mumarayika, yaraje ahita akanga uyu musore wikorera amasuku, agira ubwoba cyane, aramubwira ati: "Ntabwo byumvikana." Ati: "Njyewe se urambaza iki?" Ati: "Wowe ntiwapfuye? Ntabwo twagushyinguye?" Ati: "Umva," ati: "umva nkubwire." Ati: "Ndashaka serivisi ntoya cyane kandi uyimfashemo." Ati: "Dani yaranzaniye indabyo ku gituro cyanjye, hari undi mukobwa uhise umutwara w'idayimoni." Ati: "Urashaka kunshyira muri ayo madayimoni yanyu?" Ati: "Iteka n'iteka mpora ndwana n'ibimbaraga z'umwijima." Ati: "Kuba nkora kano kazi ntabwo ari uko nkishimiye, none nawe ugiye kuntangamo ibitambo, ndakwinginze." Ati: "No." Ati: "Reba," ati: "reba neza hariya, aramutwaye, gerageza ugende ubwire Dani." Dani abashe kuba yagaruka ahindura ibitekerezo. Nguwo Dani ririmo riramutwara mu manga, ririmo riramutembereza gake gakeya, rimugenda rimushukisha. Umusore nawe akamubwira ati: "Se niba rimutwaye, nanjye uragira ngo rintware?" Ati: "Njye nta n'imbaraga nigirira, nta n'amasengesho akomeye ngira." Ati: "Humura," ati: "Humura, ndabasha kuba nagukiza na Dani mbashe kuba namukiza." Ati: "Ariko ngomba gukorera muri wowe, nkanyura muri wowe, ukabasha kuba wamubwira akumva, agahindukira, akaza akanyumva." Ati: "Ndacyamukunda." Ati: "Nubwo napfuye, ariko ngomba kumurinda ibibi byose bimubaho, kuko rwose ntabwo agomba kugenda gutyo." Ati: "Wa mukobwa we," ati, "rwose urimo uranshuka." Ati: "Mfite abana," ati: "Mfite umuryango nitaho." Ati: "Se noneho nimara guta ubwenge nkagenda, ibintu byanjye byose bizarangira bite?" Ati: "Urakeka abana banjye batazaba imfubyi abadayimoni nibamara kunyica bakantwara roho?" Ibyo amubwira nibyo. Niyo mpamvu rero nazanye iyi filime kugira ngo ubashe kuba wamenya. Mbabwira ngo mujye musenga. Dani iracyamutembereza, nguwe pfo. Umusore yatangiye kwiruka, yatangiye kwiruka. Uyu nawe asigara ahangaha ari mwitegereza, nuko yabuze, yaburiye mu musaraba, yaburiye mu musaraba. Uyu nawe arakirukanka, areba hirya no hino ngo arebe aho yaba yarengeye. Ese aramubona cyangwa arasanga ryamushoje, arasanga ryamukoreye icyo rishaka gukora? Mbabwira ngo mujye musenga, nzajya mpora mbabwira, mbibutsa rwose mujye musenga. Ati: "Dani," ati: "Dani, uri hehe?" Ati: Dani yaramubonye, igini rikomeza kumutwara, rimugenda rimunyuza mu manga. Ati: "Garuka hano," ati: "Garuka nkubwire," ati: "Chéri wawe wa nyawe yaje." Riracyamubwira ati: "Mi amor," ati: "Tambuka," ati: "Tambuka nk'inyambo uze." Nuko nguko, nuko nguko riri kumutwara gake gake, rinahindukira rimubwira ati: "Banguka nkuhe agasomyo," ati: "Banguka nkuhe n'akabizu." Akamuhereza ikiganza, ari nako ari kumutwara ubwenge, ari nako ari kumutwara roho. Abantu mujya mu marimbi, hari n'abo nabo nabonye bajya kunyweramo amayoga. Uyu yaraje, yaramugezeho yirukanka cyane mu bwoba bwinshi cyane. Ese birakunda? Ese arabasha kuba yamwumva? Ati: "Dani," ati: "Uri kujya hehe?" Ati: "Uri kujya hehe?" Ati: "Aho," ati: "Nagushakishije ahantu hose, ndi kwirukanka ngo nkubwire mbashe kuba nagukiza." Dani aramutegereza, aramwitegereza, ati: "Chéri wawe arambwiye," ati: "Ngwino," ati: "Subirayo, uriya ntabwo ari chéri wawe," ati: "Yaje mu ishusho yawe." Ati: "Ariko warasaze," ati: "Urukundo rwanjye," ati: "Njyewe iteka n'iteka ntabwo ngisinzira," ati: "Ntabwo nkiryama. Ndamubonye, nongeye kumubonesha amaso yanjye, wamubonye umukunzi wanjye sha." Ati: "Tugiye kuba tuganira, ambwira ibyo ashaka byose, nanjye mubwira ibyo nshaka byose, kuko yagiye nkimukeneye." Ati: "Ibyo ngibyo uvuga ndabyumva," ati: "Ariko ubwenge bwawe bwamaze gutokorwa, iriya ni dayimoni, niyo mpamvu nje kuba nagukiza." Ati: "Wowe uratekereza ahangaha," ati: "Wimbwira ibyo bintu biba, ariko," ati: "Ibyo bintu ntabwo byumvikana," ati: "Wowe urashaka kumbuza umugisha wanjye. Wibuke neza, buriya amadayimoni agira imbaraga." Ati: "Ariko wanyumvisha ariko," ati: "Uragira ngo nkubwize iki?" Ati: "Nyumva bwa rimwe," ati: "Ntabwo nakagombye ndi kuba ndi mu kazi kanjye." Ati: "Se kuki ndi kukwirukaho nkubwira ati subirayo, vayo utaha ujye mu rugo? Ibyo ibi uri kwirukanka umukobwa ahangaha ni imyuka mibi iri kukuyobora." Ati: "Ndakwiyamye n'ikindi gihe, wa munyamwanda we." Ati: "Genda ujye gukora amasuku yawe, ngewe undeke, ibyanjye ni ibyanjye." Dani yanze kumwumvira, yaramukatiye. Ati: "Dani, wanyumvise ariko," ati: "Ndakwinginze nyumva," ati: "Ubuzima bwawe buri mu kaga kandi wowe uri kubushyiramo." Yatangiye kurakara cyane. Uyu nawe, uriya mukobwa ari kumukoresha w'umumarayika uri kuza mu ishusho yambaye ishapure, ari kumukoresha. Uyu nawe atangira kurira, avuga ati: "Biranze," ati: "Noneho ndapfuye." Yagize ubwoba, ahita amubona mu maso ye, ahita amubona, aramubwira ati: "No, byananiye rwose," ati: "Ngewe ibintu uri kunshoramo," ati: "Urashaka kunyangiriza ubuzima." Ati: "Se nkora iki noneho?" Ati: "Ngewe nkora iki ku byo wambwiye byose byanze?" Ese ari wowe wakora iki? Ari wowe wakora iki? Yagiye gukora mu irimbi kuko nta bundi buzima yari afite. Uyu yatangiye kumubwira ati: "Biragoye," ati: "Ariko birashoboka, ugomba kumukiza." Ati: "Mukiza gute ariko?" Ati: "Wowe wamwikirije, wowe ufite imbaraga, wowe uri kuntuma wamukijije. Buriya ni Imana ituma abantu, ikanyura mu bantu kugira ngo tubashe twahinduka." Ni nayo mpamvu n'uyu mukobwa ari kumubwira uti. Ati: "Nanyuze muri wowe kugira ngo ubashe kuba watabara mugenzi wawe. Njyewe nta bushobozi mfite bwo kuba namutabara." Ati: "Ariko ngomba kubutabarira muri wowe." Uyu yatangiye kumubwira ati: "No." Ati: "Aho ngaho rwose urimo urangora cyane, urimo urangora cyane, reka nigendere. Ibyanyu ni ibyanyu, njyewe reka nigendere." Ati: "Mfite byinshi byo kwitaho." Ati: "Njyewe n'aka kazi sinzakagaruka." Yamuhereje ishapure, yamuhereje ishapure, aramubwira ati: "Genda fata ino shapure, ugende uyambike uriya mukobwa, abashe kuba yagenda ahunge, imbaraga z'Uwiteka zibashe kuba zakwigaragaza." Atakira. Ati: "Kandi ntunsuzugure." Umugabo yarayakiye n'ubwoba bwinshi. Ese iyi shapure irakora akazi? Babwira ngo mujye musenga, buri kimwe cyose mugisengere, intambwe ku ntambwe. Uwiteka iyo atinze no kukumva, aba agira ngo akugerageze, biba bizakunda. Yakomeje kumubwira ati: "Se nibyanga noneho?" Ati: "Noneho nibyanga." Ati: "Ngenda ahita nigendera, nirukanke, nta nubwo uri bumbone." Yaramubwiye ati: "Ntabwo byanga." Ati: "Ngenda bikubwiye rwose." Ati: "Kandi urimo urangora cyane." Ati: "Kandi nibyanga." Ati: "Ngewe ntugire ikibi unkoraho." Ati: "Nta kibi nkukoraho." Ati: "Icya mbere ni uko ugomba gutabara chéri wanjye." Uyu nawe arabyumva neza, gusa afite ubwoba bwinshi cyane. Yakoze ku kimenyetso cy'umusaraba, yambaza rozari rwose, yambaza Uwiteka n'Imana n'abamarayika, arangiza arya rege. Uyu nawe arongera arabura, aburira mu musaraba. Uyu rwose umukobwa karashika yishe umureta, niko nayita, iracyamutwara. Ati: "Ngwino tugende." Ati: "Ngwino tugende njye kuguhasha." Ati sinzi ngo agiye kumuha iki. Uyu nawe yari amugezeho ako kanya. Wibuke neza, uriya mukobwa yamuhaye ishapure. Ati: "Dani," ati, "ndongera mbisubiremo inshuro zingahe ko iri ari idayimoni rigutwaye?" Ati: "We nta n'ikintu ubona." Uyu agakomeza agahamagara ati: "Kandi ndagukubita." Ati: "Urongera kunkoraho ndagukubita, uwo mutwe ndawumena." Ati: "Kandi n'ikindi gihe ujye umenyera bene wanyu, wagiye mu myanda yawe." Umukobwa aracyamurembuza ati: "Iri ni idayimoni ryaje muri chéri wawe kugira ngo ribashe kuba ryagutwara iteka n'iteka. Iyo uje uzanye indabyo ku gituro, ubundi riba rigutegereje." Yahise asimbuka, yambika ishapure wa mukobwa nk'uko yabimubwiye. Umukobwa yatangiye kuyonga, umukobwa yatangiye kuba inyamaswa. Mana nyagasani, bya bintu birakora. Mbabwira ngo areruya rwose, Imana ishimwe, ibyo yamubwiye niko bigenza. Umukobwa yahise aburirwa irengero, ahita agenda. Dani amushatse aramubura. Uyu nawe ubwoba buramwica cyane, abura aho akwirwa. Gusa ibyo umukobwa yamutumye birakunze kandi bigenze neza cyane rwose. Uyu yaraguye arahaguruka. Dani areba iburyo, areba ibumoso, arambwira ati: "Nibyo nakubwiye." Ati: "Nahoze nkwinginga kuva kare, wanga kunyumva." Ati: "Umutima wanjye wawukomerekeje cyane, wagiye wumva koko." Ati: "N'ikindi gihe ngenda gusabye, ntuzagaruka ahangaha." Ati: "Ntuzagaruka ahangaha." Wa mumarayika yahise aza yiyereka neza Dani, abasha kuba yamubona. Wa wundi nawe aracyagwirirana ati: "Yagarutse." Uyu yahise akora ku kimenyetso cy'umusaraba, avuga uti: "Mana ushimwe, ibyo wambwiye byakunze." Dani yatangiye kumureba ati: "Chéri." Ati: "Ni wowe." Ati: "Ni wowe koko." Ati: "Ni wowe, ntabwo byumvikana, uwo nari nkurikiye ninde?" Nibwo yatangiye gusobanukirwa. Uyu nawe chéri we amubwira uti: "Ninjye chéri wawe wari ushimuswe, niyo mpamvu wari ugiye, ririya gini ryari rigiye kugenda rikakwica, rikakwica nabi, ugasigara rwose nta bwenge ufite, ubuzima bwawe bukarushaho kujya mu kaga." Ati: "Chéri," ati, "urakoze cyane." Ati: "Nari nkukumbuye." Ati: "Iri kuri anniversaire yawe rwose, buri gihe nkuzanira indabyo, ariko ibyo mpuye nabyo ni agahomamunwa." Ari nako umukobwa amubwira ati: "Uragerageza rwose, ibintu ukora byose ujye usenga cyane. Ndagutabaye, ariko nshaka kutazongera kugutabara ukundi." Umukobwa, umusore nawe yatangiye kuvuga ati: "Rukundo rwanjye." Ati: "Urakoze cyane." Arebye aramubura, arongera aragenda. Aravuga uti: "Agiye hehe? Agiye hehe ntamubwiye byibuze ngo mubwire ikindi ku mutima wanjye?" Uyu nawe yahise aze aramufata ku ruhande kugira ngo amuhumurize, amuturishe. Dani ubwoba bwamwishe, aramuhobera, aramubwira ati: "Ihangane, ibintu bibaho." Atari ko n'ikindi gihe ntuzongere, zamura amasengesho, usenge cyane kurusha ibindi byose, Uwiteka kube hafi, nicyo kintu cyonyine nakugira inama, kandi ntuzagaruke ahangaha. Dani yarakomeretse cyane, umukunzi we yamubuze akimukunda. Nawe niyo mpamvu nakubabwiye ati: "Buriya iyo ukunda umuntu tugira agahinda kenshi kuko twabuze abo dukunda.". ukunda. Niba warabuze uwo ukunda, jya usenga ubyereke Imana. Ari nabyo n'uyu nguyu w'umupirato uri kumubwira ati: "Jya usenga ubyereke Imana, imbaraga z'Imana zirakiza rwose." Amukora mu ntoki, amubwira ati: "Urakoze kuntabara, Imana iguhe umugisha, n'ikindi gihe tuzahure." Tubabwira ngo filime yacu ni nuko igenze. Murakoze.